turabasuhuje ego abakunzi b'ikiganiro cy'ijoro ntirikorerwa ariko kandi abakunzi ba radio Country FM bugira ku 105.7 turabanza tubabwire tuti twihanganire hari habayeho ikibazo mu buryo bw'ikoranabuhanga hanyuma ariko mwihangane kandi ndabizi ko kwihangana ko murakusanganwe twiringiye ko nyine nanone biri buze kugenda neza suko bisanzwe murabizi ariko nanone aho tuziye tubishimiye Imana kiduciriye inzira muri ubu buryo ego Imana ihabwe icyubahiro ego hanyuma rero ngiye muri kumva uvuga amazina yanjye nitwa Musabyimana Yosefu Mugisha ariko ndi umukiranutsi mbikesha kwizera Kristo Yesu ego ntabikesha imirimo yanjye ntabikesha ingeso zanjye ahubwo mbikesha kumenya neza ko Kristo Yesu yashyizweho ibyaha byanjye ego n'igihano nari nkwiriye guhabwa Kristo Yesu akagihanwa Kristo akamena amaraso nuko muri ayo maraso nkaba narababariwe ibyaha ego rwose ndi mwisi rero nezerewe mfite ijuru ego mbikesha ubuntu bw'Imana Imana ishimwe cyane Imana ihabwe icyubahiro nanjye nkomeje gushimira Imana data wa twese umuremyi w'ibintu byose dore ko uhereye mbere na mbere habanje Imana ni nayo izaheruka igitabo cy'itangiriro gitangira kivuga ko mbere na mbere ari Imana ibindi byose n'abantu turimo bikaza nyuma kuko turi ibiremwa byayo rero nanjye iyo Mana yaremye isi n'ijuru n'ibiyirimo byose nanjye ndayishimiye cyane kuri uyu mugoroba by'umwihariko yakoze byinshi umuntu atabasha kurondora ariko kimwe mu byo ndi kuyishimira kiri imbere ya byose ni ukuba yarampaye ubugingo buhoraho muri Kristo Yesu amen mu buzima bw'umubiri bwo ku isi bufite garanti ndetse bufite igihe gitoya umuntu arama igihe gito na Bibiliya irabivuga ndetse nacyo ngo cyuzuyemo imibabaro gusa yego cyuzuyemo mu gitabo cy'umugenzi we baravuze ngo rimwe haba hazamuka irindi hatambika nuko situation yo mwisi ibimeze ntawe uhora azamuka gusa igihe kiragira ukanatambika yego ariko niyo umaze umwanya uri gutambika ujye witegura none kuzamuka ubwo ndiho ndavuga ko mwisi ibibi n'ibyiza biragendana munsi y'izuba hibera ibibi n'ibyiza yego icyo rero ni nacyo cyitwa icyaha niyo mpamvu byose biri mu mubi yego biri mu mubi kuko icyaha Imana ivuga nacyo cyitwa ubwenge bumenyesha ikibi ndetse n'ikiza ni nabyo rero bibera hano munsi y'izuba ni gahunda y'icyaha ibisirikira ariko ndashimira Imana ko yampaye nge kuzabaho by'iteka ryose muri yo amen niyo yabikoze nta wundi wabikora ngo abishobore nagerageje kujya mbisaba mbisengera nkora ibyo nshoboye byose kugira ngo ndebe ko nazabana n'Imana iteka ryose ariko ibyo bintu ntibyemera ariko nza kumenya ko ibidashobokera uwitwa umuntu wese burya bishobokera Imana amen burya n'urajya ubona washoboye ibintu burya nyine nawe ubishoboye ariko ibyo udashobora byose ibyo udashobora ni by'Imana ishobora burya kuko yitwa ishobora byose amen rero mu byo yashoboye no gutanga ubugingo buhoraho muri Kristo Yesu amen ni nacyo kituzanye kuri uyu mugoroba kuza gutangaza inkuru nziza kuza gutangaza umwaka w'imbabazi kuza kubwira abantu Pasika yego ejo bundi ku cyumweru abantu bari tayari abantu bari mu myiteguro yo kwizihiza Pasika ariko turaje ngo tuvuge Pasika ivugwa n'ijambo ry'Imana amen Pasika si umunsi Pasika si ibintu utegura uzarya kuri uwo munsi Pasika si ugucuranga ngo usirimbe Pasika si ugutaka aho usengera Pasika si ukwakira abaturanyi cyangwa ngo utumire n'abandi Pasika ni Kristo Yesu
pasika yacu ni Kristo, niwe waje mu isi ajanywe no kuducungura, amena, azanywe no kumena amaraso, amena. Abadukurikiye kubasomye ubundi Abisiraheli babwirwa kubaga umwana w'intama, ubundi bakabwirwa ngo musige amaraso ye ku nkomanyirizo z'imiryango, ubundi umurimbuzi ahari busange amaraso ntago ari bubakoreho. Abo bamaze kurokoka rero Imana yarababwiye ngo iyo pasika mujye muyizihiza mwe n'imiryango yanyu, yego, ndetse n'abazabakomokaho niba rajya bababaza impamvu yabyo, mujye mubabwira ngo ni igihe umurimbuzi yatambutse twe ntiyadukoraho, yego, ariko umuntu ababwira impamvu atabakozeho. Rero tuzanywe no kuvuga pasika ivugwa n'ijambo ry'Imana. amena. Ni ukuntu umuntu aba afite mu mutima kutazarimbuka, ni ukuntu umuntu aba afite ibyiringiro by'ubugingo, ni ukuntu umuntu ataba agitinya urupfu rwa kabiri. Yego, icyo nicyo cyitwa pasika. Ntago pasika ari ibyo urya, ntago pasika ari umunsi, ntago pasika ari ibyo wizihiza. Wapi, niba ugifite ubwoba bwo kurimbuka nturagera muri pasika, unayizi turanayimenya. Rero Imana ihimbazwe cyane. Nsuhuje mwe mwese mutwumva, inshuti z'ikiganiro, dufite inshuti z'akadasohoka z'ikiganiro, mwese turabasuhuje mu izina rya Yesu. Ariko dusuje na bene data, abantu bakijijwe, yego, abantu bizihiza pasika buri munsi, aho muri namwe ndabasuhuje mu izina rya Yesu. amen. Abantu mutari kwitegura pasika ku cyumweru, ahubwo umunsi muhishurirwa ibya Kristo, mwinjiye muri pasika y'iteka ryose. Amen. Aho muri mwese ndabasuhuje, kandi ndabizi ko mudukurikira muri benshi, namwe turagoma tubane mu kiganiro dufatikanye ibyishimo byo kuba Imana yaraduhaye kuzabaho by'iteka ryose. Imana tukaba tubasogongeje no ku bya pasika. Yego rwose muvandimwe, pasika ni Yesu watambwe, pasika ni Kristo, pasika ntago ari umunsi watambiwe ibyaha byacu. Yego rwose. Rero reka tunihute muvandi, yego, twihute ducunguze uburyo dufite umwete, nibyo, kugira ngo turusheho kugumya kuganira n'abatwumva, ariko nanone tunasoma ibyanditswe, cyangwa se tunasangira ibyanditswe. Tugiye kwihuta rero dusome ijambo ry'Imana ku bafite Bibiliya zanyu, tugendane musome. Hari igihe rimwe na rimwe tuvuga ko Imana yagira umuntu intungane, abantu bakagira ngo hari twabyitekerereje, cyangwa se bakagira ngo hari ni ukwikirigita umuntu agaseka, ariko sibyo. Kuba turi intungane twabigizwe n'Imana, kandi twabigizwe n'itabeshya ndetse idashobora kubeshya. Yari yavuze ngo ntiyabeshyera mu isezerano ndetse no mu ndahiro. Ibyo bintu Imana yarabivuze ibishyiraho n'indahiro, igira he navuga ati ninde wabarega. Ivuga ko abaye ari yitaturega kuko niyo dutangiye Kristo, abaye ari na Kristo nawe ataturega kuko ari we waducunguye. Rero reka dusomane ibyanditswe n'abadukurikiye. Tugiye gusoma mu gitabo cy'Abami ba kabiri, ibice 5. Turasoma duhereye ku murongo wa 9 turangize na 14. Yego, muvandimwe aradufasha dusomera muri Bibiliya yera, nanjye wenda naza gusoma mu ijambo ry'Imana, igitabo cy'Abami ba kabiri igice cya 5. Dusome duhereye ku 9 turangize 14. yego, yego, reka dusome mu izina rya Yesu. Aravuga ngo nuko Namani araza, azana n'amafarashi ye, yego rwose, n'amagare ye, ahagarara ku muryango w'inzu ya Elisa. Elisa aherako amutumaho ati, genda wiyuhagire muri Yorodani 7, umubiri usubire uko wari uri, nawe uzaba uhumanutse. Namani abyumvise ararakara, arivumbura, yego, ati nahoze ngira ngo ari busohoke ahagarare atakambire izina ry'Uwiteka Imana ye, arembarembye n'intoki hejuru y'ibibembe, yego, ngo ankize. Mbese inzuzi z'Idamatsiko, yego, abana babana na Fapa, ntiziruta ubwiza amazi yose
y'Ibwisiraheli yego sinabasha kuziyuhagiramo ngo mumanuke. yego nuko arahindukira arigendera arakaye. yego abagaragu be baramwegera baramubwira bati, data, iyaba uwo muhanuzi yagutegetse ikintu gikomeye yego ntuba wagikoze. yego nkanswe kukubwira ngo iyuhagire umanuke. yego nuko aramanuka yibira muri Yorodani 7 nk'uko uwo muntu w'Imana yari yamutegetse. uwo mwanya umubiri we yego uhinduka nk'uw'umwana muto arahumanuka. yego 15. yego hanyuma ahagurukana n'abantu be bose kuri uwo muntu w'Imana, araza amuhagarara imbere aramubwira ati, noneho menye ko nta yindi mana iriho mu isi yose keretse muri Isiraheli. none ndakwinginze enda ingororano y'umugaragu wawe. ni inkuru ndende hepfo. uyu Elisa yahise abyanga, birumvikana abadukurikiye baraza gukomeza basome. yego kansome muri Bibiliya ikindi kinyarwanda ijambo ry'Imana. Namani ahera ko afata igare rye ry'intambara n'amafarasi ye ajya kwa Elisa, ahagarara ku karubanda. yego Elisa amwoherereza intumwa yo kumwakira agira ati, genda wiyuhagire muri Yorodani inshuro 7 urahumanuka umubiri usubira uko wari uri. nuko Namani agenda arakaye yivovota ati, nibwiraga ko umuhanuzi ari busohoke akansanganira agatakambira uhoraho Imana ye kandi agashyira ibiganza ku mubiri wanjye akampumanura. ese inzuzi z'i Damasi, Abana na Fapa ntizifite amazi meza kurusha izo muri Isiraheli? mbese sinari kuziyuhagiramo ngahumanuka ngakira? Namani arahindukira agenda arakaye. abagaragu be baramwegera baramubwira bati, mubyeyi, iyo umuhanuzi aba agutegetse igikorwa gikomeye kurushaho ntuba ugikoze? nkanzwe kukubwira gusa ngo iyuhagire mu mazi uhumanuke. nuko Namani aramanuka yiyuhagira muri Yorodani inshuro 7 nk'uko umuntu w'Imana yari yamubwiye, ahera ko arahumanuka umubiri we uhinduka mwiza nk'uw'umwana muto. amena. Imana ihimbazwe. amena. wenda abadukurikiye iki gice baza gukomeza bagasoma. abari inkuru ndende. yego ntago twayisoma yose, umwanya bari mutoya. ariko abafite Bibiliya zabo mukomeze muyisome. twe icyo twishakiragamo cyane ni ugusobanura iki inkuru yashakaga kuvuga. yego twatangiye tuvuga ko tuba twaje gusobanura cyangwa se gutangariza abantu inkuru nziza cyangwa se ubutumwa bwiza. Imana yamwe ivuga mu isezerano rya kera, ariko ikabivuga mu buryo bw'amarenga. yego Imana yamwe ivuga ubutumwa bwiza, Imana yamwe ivuga ibya Kristo, ariko Imana ikabivuga mu marenga. hari igihe iyo tuvuze Kristo Yezu, yego abantu bagira ngo ni uw'ejo bundi. aya rimwe na rimwe hari n'abatubwira ngo ibyo bintu bije vuba, ngo ni inzaduka. ngira ngo n'amategeko n'abahanuzi yego burya byavugaga Kristo. yego rwose. ngira ngo Bibiliya yose guhera mu itangiriro kugeza mu byahishuwe burya ikigaragaza ni Yesu gusa. yego rwose. icyo rero abantu bakwiye kuba bacyumva neza, kuko niyo usomye muri Yohana baravuga ngo mbere na mbere hariho jambo. yego ngo kandi uwo jambo yari Imana, ndetse yahoranye n'Imana mu byaremwe byose, nta na kimwe kitaremwe nawe. ahubwo umuntu ukubwira icyo yita ubutumwa bwiza atari kuvuga Kristo aba yakishe. ni inkuru mbi. hari naho Yesu yabwiye abafarisayo, yego ababwira ku nkuru ya Abrahamu, bamubwira ko sogokuruza wabo ari Abrahamu. Yesu arababwira ati, Abrahamu muvuga atarabaho ndiho.
yego kandi ni nge yizeraga, yego ni rwose nanjye burya yavugaga. yego rwose. Rero nanone ku bantu muvuga ko mwizera Yesu, Yego, ku bantu mudukurikiye muvuga ko mwemera Yesu, yego, mukwiye kumva ukuntu Yesu ari Alpha na Omega. amen. Yesu ntagira itangiriro ntagira n'iherezo. Yego, Iyo rero umuntu avuze Kristo kumva ngo biradutse, ntago ubuze Yesu. Yesu none se byadutse gute ari we waremye isi? ngizo ngo ninzaduka kubera umaze imyaka wenda mu cyitwa nk'idini rimaze imyaka 70 cyangwa 50 cyangwa 10 cyangwa 20 cyangwa na 200. Wakumva bavuze ubutumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana, ngizo n'ubugisho zinzaduka. Ibindi bitavuga Yesu n'umurimo yakoze, nibyo byinzaduka, nibyo byinzaduka, nibyo byejo bundi, nibyo byinzaduka. Urumva ibintu byose byicwa no kudahishurirwa, nibyo byicwa nuko abantu basoma ariko ntibamenye ibyo basoma mu byanditswe. Umuntu akwiye kubasoma Bibiliya ariko ukanamenya ibintu usoma mu byanditswe. Reka ngubwire ngo niba ujya usoma ibyanditswe ntiwumvemo Kristo ntujya usoma. Nibyo ni inyuguti, ni inyuguti. Hari ukuntu Yesu yavuze ngo mushakashaka mu byanditswe, yego, mwibwira ko muri byo wenda ari mwo mufitemwo kuba mwakira, nyamara kandi ntabwo muzi ko ibyanditswe bimpamya. Yego rwose. Iyaba mwari muzi ko ibyanditswe bihamya Kristo, yego, bihamya Yesu, burya ubisomye wakira. Ariko se nanone muvandi, umuntu ashobora gusoma ibyanditswe atahura n'ubimusobanurira, nabwo ntamenye ibyo ari byo. Bikamera nka kwa kundi inkone yavaga i Yerusalemu gusenga itashye iwabo, igenda isoma umuzingo wa Yesaya ibice byawo 53, igenda isoma ngo yajyanywe nk'intama yacecekeye imbere nk'intama bari gukemura ubwoya, yacumitiwe ibicumuro byacu, yashenjaguriwe gukiranirwa kwacu. Ariko ngakajya yibaza ngo uyu muntu warenganye gutya byavugwaga kuri nde? Byasabye ko Imana yohereza Filipo kugira ngo ajye gusobanurira inkone ibyo yasomaga. Urumva, tuba dufite ahari umwanya muto ariko turajya tuwukoresha neza nanone kugira ngo tuganire n'abatwumva, tunavugane nabo ibintu byinshi. Ubundi mu by'ukuri urumva ko inkone yarasomaga, yego, nkuko nawe ujya usoma, yego, ariko nanone igasoma ibintu ntibyumve, yego, nyamara yabisomye kuko yanavuze ibyo ari hasoma. Abantu bagiye batwumva ikintu dushaka kuvuga. Inkone yasobanuye ibyo iri gusoma, ariko itabyumva. Kumbe umuntu asoma ibintu akaba yumva ibyo asomye, akaba yanabirepeta akabisubiramo, wanabikoramo n'indirimbo, ariko ukaba utumva ibyo usoma. Niyo mpamvu inyuguti yicisha umwuka agatanga ubugingo. Amen. Nuvuga ngo rero twavuga ko Kristo Yesu ari we tangiriro ari nawe herezo. Nuvuga ngo uhereye mu itangiriro ukagera mu byahishuwe bivuga Kristo Yesu. Amen. Mwe mudukurikiye, ari ibitambo byatangwaga byavugaga Kristo, za Yorodani zavugaga Kristo, yego, ibidendezi byavugaga Kristo. Amen. Urumva bamwe bavuga Kristo mu isezerano rya kera ariko mu buryo bw'amarenga. Yego, yego. Gusa ku mperuka y'ibihe Kristo aza kwiyizira. Amen. Ni nayo mpamvu nkunda ukuntu Kristo amaze kuza yashimye kutwereka ikintu gikomeye. Amen. Afata ubuyobozi bwose bw'amategeko bwari buhagarariwe na Mose cyangwa se Musa, afata uwari uhagarariye ubuhanuzi bita Eliya, ahagararana nabo, ahagararanye nabo, ubwo yari Yesu, Mose na Eliya. Yego, yego, yego. Imana ihimbarizwa ibi bintu. Amen. Naho Petero, reka mbyite kutamenya nawe, ahita aravuga ngo turubaka izi nganda 3. Yego. Ariko akibivuga hahita hagaragara ko Mose abuze, Eliya nawe arabura, yego, hasigara Kristo wenyine. Amen. Ijwi rivugira mu ijuru, riravuga ngo nguyu umwana wanjye nkunda nkamwishimira, aba ari w'abantu bumvira. Nibyo bishatse kuvuga iki? Kumbi Mose amategeko yari yarahawe azana
yaraje kubwira Kristo ati ni wowe navugaga mu mategeko. Yego. Eliya aza kuvuga ngo mu buhanuzi Yego. ibyo nahanuye byose n'uyu byavuga. wowe navugaga fata ibyawe. Amen. Waje ubwo rero Kristo Yezu yaje, ubu abantu biringira Mose. Yesu yabigarutse uti ni uzabashinja. Kuko niba utazi ko amategeko ya Mose yatanzwe yavugaga Kristo Yezu, ikintu nkundira Kristo, iyo umwizeye uba usohoye mu mwuzuro w'abahanuzi n'amategeko. Amen. Ibyo amategeko yahamyaga n'ibyo abahanuzi bavugaga, iyo wizeye Kristo uba ubisohoyemo. Nibyo. Rero twihuse aho twasomye inkuru iri mu isezerano rya kera mu gitabo cy'Abami. Yego. Ni inkuru y'umugabo witwa Namani. Abenshi muvandi baba badukurikiye baba baragiye banasoma. Namani ngo yari umugabo w'Umusiriya, ariko ngo nanone w'umugaba, umuntu ukomeye mu yandi magambo, umunyacyubahiro ufite umutwe ayobora. Yego. Ngo yambaraga neza akaberwa. Muze gusoma iki gice cyose muhere ku murongo wa mbere, ibyo ndi kuvuga byose murabyisomera. Yarambaraga akaberwa, ariko ngo afite ikibazo cyo kuba yambariye ku bibembe. Yarabembye. Nurajya wumva ibyo bibembe uze kudufasha, ujye wumva ukuntu, kuko wambaye neza, urarimbye, ahari mu idini ryawe uranubashywe, unemerwa n'abantu, nta n'icyo bakwagiriza, wambaye neza. Impamvu mvuze ko wambaye neza, umuririmbyi aravuga ngo iyambura iyo myambaro mibi kugira ngo Yesu akwambikiye y'ubukwe, ngo bazahinduka ubwoba busa, nibagera mu maso bambaye bazatinyuka se kumuhingukana imbere iyo myambaro wambariye hejuru y'ibibembe. Wambariye ku bibembe waza kubasa ati ibyo bibembe ni ibihe? Nuko uvuga ko wiyambitse ibintu byiza, wiyambitse amasengesho, wiyambika kubaha Imana, wiyambika gukora bijya byose ujya ukora, ariko bisoresha kuvuga ko uri umunyabyaha. Yego. Yandi magambo wambariye ku bibembe. Uyu mugabo Namani yamaranye ibyo bibembe igihe kirekire, agerageza kubyifuza uko ashoboye kose ntibyemere. Agerageza kubyifuza ntibyemere. Ngira ngo nta nubwo byakundira umuntu kwivuza ibibembe. Yego. Bitanyuze mu nzira Imana yagennye. Yego rwose. Kubera ko wenda abari kutwumva, reka tuvuge ibibembe, Namani nk'umubembe, Namani nk'umunyabyaha. Ibibembe nk'ibyaha. Yego rwose. Ibibembe nk'ibyaha. Yego. Kugira ngo dukomeze ahangaha, banza wumve ngo uko wakwiyambika uko ariko kose. Yego. Wakwiyambika kuririmba, wakwiyambika ubudiyakoni, wakwiyambika guhanura, wakwiyambika gutura, wakwiyambika gutanga ibya 10, wakwiyambika kuba pasiteri, wakwiyambika kuba padiri. Ibyo wakwiyambika ibyo ari byo byose wambariye ku bibembe kubera ko uri umunyabyaha. Yego rwose. Rimwe na rimwe abasoma Bibiliya biba bisaba ngo nubisoma byumve. Niba bavuze ibibembe kuri Namani, ibyo bibembe bivuga ibyaha. Bivuze ibyaha. Ni gute umuntu yambara neza akaba ashimwa n'abantu, ariko akaba yambariye ku bibembe? Nuko kuntu ushimwa n'abantu, ariko ukaba nawe wiyizi ko uri umunyabyaha. Ni hahandi ijambo ryavuze ngo uhereye mu bworo ngo bw'ikirenge ngo kageza mu gitwariro ngo ntahazima, ni inguma nsa. Erega buriya iyo bavuga ibibembe, buriya iyo usomye inkuru z'ibibembe, buriya na Yesu Kristo ari kwa Simoni w'umubembe. Ubundi uramutse uhuye n'umuntu urwaye ibibembe, usibye ko abantu Namani nawe yari ikinya, kuko uburyo umuntu w'umubembe hari ukuntu iminwa bigaragaza, niyo avuga iminwa y'umuntu wabembye ibifitemo ukuntu iri gutaragurikamo ibintu bimeze nk'amaraso ku bibembe iminwa, ku buryo ino rishobora gucika rikikuraho, urutoki rugacika rukivanaho. Mbese umuntu wabembye no kubemba, uzarebe mu gihe cy'Abisirayeli umuntu wabaga uwanduye ibibembe bamushyiraga inyuma y'ingando. Yego rwose. Urumva mu bantu mu gitabo ndumva cya Mika igice cya 7 baze kuhasoma. Yego.
hari amagambo avuga ngo mu bantu, amagambo ateye ubwoba, mu bantu ngo umuntu mwiza. Yego. Mu bantu. Uwo muntu ngo abameze mwiza wo muri bo. Yego, abameze nk'igitovu. Abameze nk'igitovu. Ugerageza gutungana. Abameze nk'uruzitiro rw'amahwa. Abameze nk'uruzitiro rw'amahwa. Aho Imana ibishaka kuvuga ko mu bantu nta muntu mwiza uhari. Yego. Twisubire ku inkuru twari tuvuze. Yego. Kuko n'iminota ibiri kwihuta. Yego. Urumva ko deja Namani yaje kurangirwa ko mu Isiraheli. Yego. Mu Isiraheli hari umuntu ushobora kumurangira uburyo kiyakira ibibembe. Yego. Mwe mwese mutwumva turi kuri izi mikoro dusobanura ukuntu umuntu ashobora gukira ibyaha. Kuri icyo wari uvuze ni muri Mika ibice 7 ku murongo wa 4. Yego. Abantu bazasome bamanuka bazumva iyo nkuru. Yego rwose. Yego. Urumva we yarangiwe ko muri Isiraheli hari umuntu ushobora kumubwira uburyo kiyakira ibibembe. Yego. Nta kundi ushobora kuba intungane imbere y'Imana, nta no kundi ushobora gukira ibyaha kiretse wumvise ubutumwa bwiza. Byasabye ko Namani yamaze igihe atarumva ubutumwa bwiza bukiza ibyaha cyangwa se ibibembe. Yego. Amurangira muri Isiraheli. Yego. Kanihute aragenda koko afata amagare kuko urumva yari umushefu, afata amagare, afata abagaragu, aravuga ati tugende hashingiye ukuntu ibibembe byandesheje, hashingiye ukuntu ibyo byaha nshaka nanjye kubikira, tugende tujye muri Isiraheli njye kuvugana n'uwo muntu andangira uburyo ki nakira ibibembe. Yari yahuye n'agakobwa katurutse muri Isiraheli kakanyagano ngo umwanya bari muto. Twabisobanura byose niyo mpamvu mbavuga nti abatwumva banasoma nabo bakisomera inkuru bakavuga ibyo mwene data. Rero agezeyo, amaze kugerayo, Elisa aramubwira tumve Namani, atuma umugaragu aramubwira ati bwira Namani amanuke ajye muri Yorodani yibiremo 7 ni hari bukire ibibembe. Nyabunye mwe mwese mutwumva twavuze ngo iyo ni isezerano rya kera ryavugaga Kristo mu buryo bw'amarenga. Yego. Ryavugaga Kristo mu buryo buhishe. Iyi Yorodani ishushanya Kristo, ishushanya urupfu rwa Kristo no kuzuka kwe. Yego. Elisa aravuga ati manuka ujye muri Yorodani wibiremo 7. Elisa ngo akibyumva, Namani akibyumva ngo arababara cyane. Ndashaka n'ubwo iminota mike turasobanura aho hantu. Ngo arababara cyane. Ababajwe n'iki rero? Kambita nsobanura ikintu cyari kimubabaje. Dore ikintu cyababaje ari n'igihe tuvuga ubutumwa bwiza n'abantu benshi kikababaza. Njya bumva ubushize hari umuntu waduhamagaye numva babaye. Wowe umuntu arakubwira kubabarirwa kw'ibyaha ukababara. Ngo nta no kwiyeza kuri wese. Nubwo ngo nta no kwatura. Namani yarababaye bamubwiye kujya muri Yorodani 7. Yego. Ngo ahita abwira abagaragu be ati mukate twisubirire. Ariko aravuga ati none se ndajya muri Yorodani iwacu dufite inzuzi nziza. Byumvishe bazivuze no mu mazina Bana na Fapa. Yego. Ntakaba yarizo nagiyemo ntabwo najya muri iyi ngiyi. Asubiye atashye asubiranye y'ibibembe. Abagaragu baramubwira ati databuja, iyo uyu muntu w'Imana agutegeka ikintu gikomeye cyo ndi wari kugikora, none ko kubwiye cyoroshye wagikoza ukareba. Yego. Namani ngo arongera ngo arakata ngo asubirayo, aramanuka ajya muri Yorodani yibiramo kugeza ku nshuro ya 7. Ngo ku nshuro ya 7 avamo umubiri umeze nk'uw'umwana w'uruhinja. Muhasome iyo tuvuze ko umuntu yizera Kristo Imana ikaguha gutungana kwa Kristo. Umve ni ukuri kw'ijambo ry'Imana. Namani ngo avamo umubiri umeze nk'uw'umwana w'uruhinja. Yego. Ariko nsubiyeho inyuma gato muvandi, uzi ko Namani bamaze kumubwira ngo ajye muri Yorodani 7 kubera ibintu abantu bamenyereye. Yatangiye kubwira Elisa uko abigenza. Hari ibintu abantu bamenyereye by'uburyo bakira mu ibyaha. Yaramubwiye ati narinzi kusohoka ukandembarembyaho ukandambikaho ibiganza njya mbibonana n'ubu biracyahari. Birahari. Umuntu agatekereza ko gupfukama ahantu kumukeka
bakakurambikaho ibiganza ibyaha byakira yego ntabwo ari byo. Namani nawe yaravuze ati narinzi ko nibyo binamenyerewe, nibyo binamenyerewe nanabyita nanabigereranya nk'inzuzi Yego. ko inzuzi zirahari ari nyinshi Yego. ariko uruzi rukiza ni rumwe Yego ko rwose. urumva niwabo hari inzuzi yanazisobanuye. Yego. ubwo buryo bwose abantu bagerageza gushaka kwikizamwo Yego. ntabwo bushobora kubakiza ibyaha, ntabwo bishoboka. Urumva we yatangiye ati narinzi kuza ukansengera ukarambika ibiganza ku bibembe bigakira, ariko Namani iri saro mbwaturajya muri Yorodani ku nshuro ya 7 urahumanuka cyangwa se urakira. Iyo nshuro ya 7 nayo tuyivuge. Yego. 7 bisobanuye iki? Kuki bamubwiye kujya muri Yorodani 7 kavuze iki? 7 ni umwuzuro w'Imana. amena 7 ni umubare wuzuye ku Mana. yego Katubisobanuriho gato muvandi. yego Ubundi Imana yakoze ibintu byose, yego yaremye isi n'ibindi bintu byose ibikora mu minsi 6. Ku munsi wa 7 iraruhuka. niyo mpamvu mu Baheburayo igice cya 10 igivuga ngo umuntu winjiye muri ubwo buruhukiro, yego umuntu wizeye Kristo akinjira mu buruhukiro, Abaheburayo igice cya 4 ngo aruhuka imirimo ye yose nk'uko Imana yaruhutse iyayo. ubwo aruhukana n'Imana, Uhita uruhukana n'Imana. Umubare wa 7 ari umwuzuro w'Imana. Ku bantu basomye ndabizi bariho baranyumva, nubisoma neza urasanga no ku nkike z'Yeriko Imana yabwiye Abisirayeli ati nimuzizenguruke 7. yego Ku nshuro ya 7 ziragwa. 7 ni umwuzuro w'Imana. Amen. Wenda abadukurikiye bakunda no gusenga ku cyumweru, tujye tubafasha nabyo babibabwira nuko 7 ni umwuzuro w'Imana, umunsi Imana yaruhutseho imaze gukora ibintu byose. Rero icyo twavugaga nuko iyo Yorodani yashushanyaga urupfu rwa Kristo Yezu ndetse no kuzuka kwe. Twarabisobanuye ubwashize. Kuki muri Yorodani umuntu yibira wese kuki udahagararamo? yego nacyo abadukurikiye mujye mu cyuma. Kuki muri Yorodani byasabye ko Namani yubira akajya yubira agaruka? Bishatse kuvuga iki? Iyo wizeye Kristo cyangwa uhishuriwe Kristo, umenya ko Kristo yapfuye mu gapfana, mu gahambanwa, burya niko kwa kwibiranye, mu gahambanwa, ku munsi wa 3 azutse mu kazukana. amena. Iyo uzukana na Kristo uri icyaremwe gishya, uri uwera, umuziranenge, biravango nanone ngo amaraso atavuye ntabaho kubabarirwa ibyaha. Ahandi avuga ngo yazukiye kugira ngo dutsindishirizwe cyangwa se tugirwe intungane imbere y'Imana. Nicyo cyatumye na Namani ava muri Yorodani umubiri wabaye nk'uw'umwana. ibihembe byakize kweri. Abadukurikiye rero mumenye ko iki gihe ubu Yorodani dufite nta yindi ni Kristo. Ni Kristo Yesu. Urupfu rwa Kristo, guhambwa kwe no kuzuka kwe. Ikindi muvandi nsozo kugira ngo na wenda uhite ukomeza, nuko Namani yavuze ko iwabo hari inzuzi cyangwa se hari izindi Yorodani. Iyo tuvuze ibya Kristo Yezu abantu bumva nabo baramwizeye. Ubu si gitangaza ko buri muntu wese aba yumva ngo yarizeye ngo Yesu, ariko reka nkumvise ko utigeze umwizera, ahari Imana igiye guha kumwizera. Ubundi urupfu rwa Yesu no kuzuka kwe, hari ukuntu umuntu yumva inkuru ya Yesu ukayumva ukumva irabaryoshye. Yesu yaraje mu isi, yaratotezwa, arakubitwa, aranabambwa, arahambwa, arazuka, ku munsi wa 3 abantu banabyizihiza mu iminsi mikuru byanze. Ariko ibyo bintu ubisigarana mu mateka ntukizwe. Ngo nanjye ngo nizeye Yesu ngo nk'umwami n'umukiza, yego ngo ubugingo bwanjye. Wibisigarana mu mateka. Ubundi kwizera Yesu ni iki? Ni ukwemera ko yapfuye mu gapfana, ni ukwemera ko yazutse mu kazukana, ukagirwa intungane imbere y'Imana. Yego yego. Bisaba koroha. Buriya gukizwa bisaba koroha. Nubwo Namani mu by'ukuri yabanje kugira umutima ukomeye, nubwo yabanje kugira umutima wo kuvuga ati ntabwo ndi bwibire muri Yorodani, ntabwo bishoboka, ariko mu by'ukuri aho yemereye kwibira muri Yorodani inshuro zigera muri 7, mu by'ukuri Namani yarakize. Reka
mbwire abantu bose baba baduteze amatwi, babwire ngo nta wundi muti wo kugukiza ibibembe nk'ibyaha usibye kwemera, nk'uko umuvandimwe yabivugaga, urupfu, guhambwa no kuzuka bya Kristo Yesu. Gupfa, guhambwa no kuzuka bya Kristo Yesu, ukareka uburyo bumenyerewemo, kuko Namani iwabo hari inzuzi, iwabo hari amazi, ariko ntabwo byigeze bimukiza. Uburyo bwose uko wakoresha kugira ngo ukire ibyaha, uburyo bwose wakoresha kugira ngo wumve urubanza rw'ibyaha ruvuye mu mutima, ntabwo bishoboka keretse wemeye, keretse wizeye ko Imana yaragukunze, yemera gutangira Yesu, imubaraho ibyaha byawe bigereranywa n'ibibembe, ibimubaraho byose uko bingana n'ingano yabyo hatavuyemo na kimwe. Reka tuvuga ibibembe, umuntu yabembye uhereye muri kavukire, none ibibembe bigenda bigaragara no mu mibereho ye ya buri munsi. Ibyaha nk'imbuto zera ku muntu, burya umuntu yabonye yagize umujinya, yabonye yatukanye, ibintu nk'ibyo by'intege nke bigaragara, ni ububembe bukomoka kuri kamere umuntu yakomoye kuri Adamu na Eva. None n'ubuzima bwacu bukagenda bugaragaza koko mu by'ukuri twavukanye ibibembe nk'ibyaha. Ariko icyo nashakaga kuvuga ni ukukubwira ngo ukwiye kwemera udashidikanya, kuko nanone nyine Yorodani isobanura nk'uko umuvandimwe yabivuze, nanone burya bivuze nyine n'ijambo ry'Imana, kuko hari umuririmbyi yavuze ngo mu rubavu rwa Yesu havuyemo amazi n'amaraso. Nanone kandi mu by'ukuri nuko ukwiye kumenya ibingibi, ko Imana imaze kubaraho Yesu ibyaha byawe byose, yabimubazeho nyine ahanwe igihano wagombaga guhanwa. Yahanwe igihano yagombaga guhanwa. Tuba tugira ngo nyine twihute tubangure, kuko mu by'ukuri nta kundi kuntu ushobora gukira ibyaha. Ukwiye gukuramo ubwenge bwawe, ukwiye gukuramo uburyo umenyereye bwo kuvuga ngo kwatura ibyaha, kubivuga mu mazina. Ubwo buryo bwose bwawe umenyereye, imyaka ubikoze, igihe ubikoze, ntabwo byigeze bigukiza. Ukwiye kumenya ngo Imana yatanze Yesu, imubaraho ibyaha byawe, ajya ku musaraba, arabambwa, arakubitwa, yambika ubusa, apfa urupfu rw'agashinyaguro, ahinduka ikivume ku bwawe, kugira ngo wowe igihano wari ukwiriye guhabwa ukajya mu muriro utazima kivurwe n'icyo gihano Yesu yahanwe ku musaraba. Yego rwose. Mu by'ukuri rero wowe ugereranywa na Namani mu by'ukuri, reka mvuge ngo yizeye ibyo yabwiwe n'umuhanuzi Elisa, arakira. Nawe ukwiye kwizera ibyo ubwirwa n'ababwiriza butumwa bakubwira ko mu rupfu rwa Yesu ni ukuri, guhambwa no kuzuka kwe byaguhinduye umwera imbere y'Imana. Ibyo wabyizera ukaronka ubugingo buhoraho, ukaronka ijuru, ukaruhuka nk'uko Imana yaruhutse, ukaruhuka ukinjira mu rugo rw'Imana ubikesha kwizera igikorwa cyakozwe na Kristo Yesu ku musaraba. Twatanga umurongo? Yego. Nubabwire nomero. Reka dusangire ijambo n'abatwumva, hanyuma ni 0782 44 21 25. Airtel ni 07 83 83 muduhamagare dusangire, ahari waba wakize, ahari waba nawe haruje. Allo Country FM. Yego turabumva cyane, muri bande muherereye he? Regis kwisha. Yego Regis. None ikiganiro cyanyu nagikurikiye. None se ko ari ukuntu byamutubwira ngo ijoro nirikorerwa. N'ubundi nibyo tuvuga n'ubu. Aragiye Regis. Aragaruka yaratangiye kuvuga ngo ko hari ukuntu mujya muvuga ngo ijoro ntabwo rikorerwa. Aragaruka ariko buriya. Erega impamvu ridakorerwa burya Namani nawe ntacyo atari yarakoze. Burya ntubone Namani ibibembe byari byaramuzengereje ugire ngo nuko atari yarahuye n'abavuzi. Reka twakire uyu muntu naje.
alo Country FM. Country FM aro. Yego turabumva muri bande muherereye he? Bwana Regis kwishugarutse. Aha. Mujya mutubwira ngo ijuru nirikorerwa. None se buriya nabari abantu bari barishe Yesu nabo bazabarirwa. Waretse tukabanza tukavuga wowe abandi tukabihorera. Wowe kuri ubu ku kigendanye no kujya mu ijuru ubyumva ute cyangwa se wumva ijuru rifite? Ni wowe twivuganira gusa abandi bo baretse. Ego ngemba numva ndifite. Aha waribonye guti? Icyambere no kwizera. Wizeye iki? Nizeye Yesu. Mu buhe buryo tubwire mu buhe buryo wamwizeyemo? Aha aragiye Regis wenda aragaruka. Aha aharunduje Country FM alo. Mwiriwe neza. Nitwa Byumvore Elize ndi hano igiheke. Yego Byumvuhore. Nanjye umuvuga butumwa bwiza. Aha ubuhe? Bw'inkuru nziza. Uri umukiranutsi? Umukiranutsi ko nanjye nakirijwe n'amaraso ya Kristo. Ariko nabanje nanjye gushakira Imana aho itabaga. Yego. Nkibwira ko wenda kujya mu butayu twagiye dusenga ubutayu tukajya mu bantu b'ibinyoma tuzi ko ariho ubugingo tuzabubonera. Ariko burya koko ntabwo ariho ubugingo bwari buri. Yego. Impamvu nanjye mbikunda rero nkunda kumva ubutumwa bwiza. Mwihangana nanjye ndabukunda. Amena. Niwangu rero hari ijambo kare wavuzeho. Ngo abantu barondora mu byanditswe. Yego. Bibwira yuko ariho harimo ubugingo buhoraho. Yego. Ni ijambo Kristo yavuze. Yego. Ni ibyanditswe bavuga n'abahanuzi ba Yesaya na Yeremiya. Kristo we yaje ababwira ati musoma mu byanditswe. Mukibwira ko muri byo ariho harimo ubugingo buhoraho. Ariko muri byo nta bugingo buhoraho burimo. Kubera yuko ibyanditswe ni igishushanyo mbonera. Cya Kristo wajyaga kuzaza. Yego. Abantu ntago bajya babihishurirwa ibi bintu. Yego. Kandi ibi bintu birakomeye. Njye mbona ukuntu bajya kubaka inzu. Bakabanza bakayishushanya. Wahanyura ukabona igishushanyo mbonera. Yego. Gishushanyije inzu izubakwa. Yego. Ariko umuntu yaba yahishurirwa Kristo Yesu yamweho, ariko Imana yabanje gukora icyo bita igishushanyo mbonera. Ni ukuvuga ngo icyo gishushanyo mbonera n'inzu yaje kubakwa. Yego. Inzu yaje kubakwa rwose ni Kristo waje mu isi azanywe no gukiza umunyabyaha. Amena. Uko asoma ibyanditswe turize teoloji urumanga kubisobanura. Utarizera Kristo ko yagucunguye ko wowe uri umunyabyaha akaba yaragutanzeho igiciro cy'amaraso ye kugira ngo ayo maraso abe ubwishyu bw'ibyaha. Nta buhanga ufite. Yego. Nta bwenge ufite. Yego. Ubwo bwenge bw'abantu ntabwo ari ubwenge bw'Imana. Yego. Pawulo nta mashuri yize, yigishije ubutumwa bwiza yahishuriwe. Yego rwose. Kristo nta mashuri yize, yigishaga ubutumwa yahishuriwe n'Imana ubwo yari Imana. Yego rwose. Ni ukwizera Kristo ko yagucunguye, kuko umuntu umunyabyaha ikintu aba yibaza. Abavuga ati kuko nakemera yuko yancunguye ntizongere nyine gukora ibyaha. Ahubwo ntamenye ko akwiriye gucungurwa kuko akora ibyaha. Yego rwose. Amen. Kandi ibyaha ntabwo ushobora kubireka kuko ibyaha ni kamere, ni karemano, ni uburyo tumeze. Yego. Yego. Ahubwo umuntu akwiriye kwemera igitambo cyatambwe ku bw'ibyo byaha nyine. Yego rwose. Bavandi murakoze cyane, Imana ikomeze bamugisha. Umva nawe urakoze komeza wishime ukomeze ugubwe neza muvandimwe. Kunyunganiza nziza utanze. Kandi tugushimiye ko budukurikiye. Urumva umuvandimwe arishimye. Yarishimye cyane. Ari haravuga ati incungu yabonetse ni incungu
yo gukuraho ibyaha by'abari mu isi. Amen. Ni ukubabarirwa kw'ibyaha kwabonetse. Yego. Luka igice cya 1:77. Aruje. Uzamenyesha abantu ko gakiza ari ukubabarirwa ibyaha. Amen. Twakira umuntu. Allo? Hano Yego turakumvura indoherereye he? ni Moses hano ku Nkombo. Moses ku Nkombo, wadukurikiye mu kiganiro? Yego. Yego rwose, ngaho tubwira icyo wumvise cyakunejeje mu kiganiro. Ngewe ahubwo akabazo nshaka kubaza. Yego. None se kuki muvuga ko ijuru ritakorerwa? Ahubwo twebwe tukaba tugikora ibyaha. Hanyuma yo gukora ibyaha mukongera mukavuga ngo Yesu Kristo yarabihaniwe. Ubwo biba byifashe. Mbo urumva uko biba byifashe no kutabyumva nyine si byose, ariko biba bisaba ngo utege amatwi ubyumve neza, sibyo? Yego. Umaze igihe kinini ukorera ijuru. Yego. Yego, ariko uracyanakora ibyaha. Yego. Aha, ntiwumva ko ukeneye imbabazi z'ibyaha? Yego ndazikeneye. Aha, kuba uzikeneye rero. Aho niho harimo kuba ijuru ridakorerwa nyine, kuko niba umaze igihe ukorera ijuru nturibone ukaba ugikora ibyaha, ukeneye kubabarirwa ibyo byaha nyine, kandi ibyo byaha warabibabariwe, nicyo turi gutangaza. Yego. Imana yakubabariye ibyaha byawe byose ibishyize kuri Kristo, iranabimuhanira. Kristo yahanwe igihano cy'ibyaha byawe. Murakoze cyane. Sawa, ujye umukurikira ikiganiro. Yego. Zawe urakoze. Yego Moses. Yego. Moses abajije neza. Abajije neza, ntababyumva w'abandi bakwiye kubaza nyine. Nibyo. Yego. Siko muvuga ko ijuru ridakorerwa ati kandi tukora ibyaha. Ariko se kandi koko hari undi wakwibaza nk'ibyo. Ubundi se koko ubundi wakorera ijuru gute uri umunyabyaha? Yego, n'umuvandimwe uvuyeho mu kanya yarakivuze. Abantu aho kugira ngo bemere imbabazi z'ibyaha ahubwo barwana nabyo. Kandi nyamara umuvandimwe uvuyeho mu kanya yaravuze ati umuntu akoze mu cyaha twakira umuntu. Yego. Allo? Yagiye. Yaravuze uti nanone dukwiye kwemera kubabarirwa kw'ibyaha. Allo? Turabumva muri bande muherereye he? Bwana Samuel Rubavu. Inde? Samuel. Yego Samuel. Mwakurikiye ikiganiro? Nagikurikiye cyane. Aha, tubwira icyo wumvisemwo ku bijyanye no kujya mu ijuru. Ranguru ya namani rwose nanjye yibukije nanjye ngicyumva ubutumwa bwiza. Nanjye ngicyumva ubutumwa bwiza byabanje kungora ngo kuri namani byabanje kumugora kumubwira ngo aje kwizira mu mazi kandi ni waba amazi ariyo. Ubwo byabanje kungora kuko numvaga ubutumwa bwiza abari kubuvuga batari kuvuga ngibyo nje nari nsanzwe numva n'icyo nari niteze. Yego. Ubwo bibanza kubyumva, ariko mbese akenshi iyo ubyumva wumva ari ibintu by'inzaduka ukumva mbese n'ibishya. Yego. kandi tuba dufite ibindi twamenyerejwe. Yego. Kuko iyo wumvishe ugiye kumva ijambo ry'Imana mu mutima ufite ibindi bintu ugiye kumva. Yego. Ese ubwo nge n'umuvandimwe twafatanya kuvuga radiyo. Twabanje no kubiseka cyane tukavuga ati abantu batangira ndibasenge. Abantu batirukana abadayimoni. Yesu ubutumwa ni ubutumwa. Banamanisha nuko baba bameze. Kuko tuba dufite ibindi batisize n'ibyo tuba twiteze kumva. Ego. Ariko rwose naje Imana imaze gufungura umutima wanjye byizeye nizeye ubutumwa bwiza rwose nanjye nahise numva neza. Amena. Rwose nta rubanza bitanye n'Imana. Amena, amena. Kandi iyi nguru ya Namani ikindi nyigishije cyane cyane kuri umwana w'umukobwa wamubwiye ubutumwa bwiza. Yego. Nahise mbona ko burya ubutumwa bwiza budafungishwa iminyururu. Yego. Aho umuntu ari hose avuga ubutumwa bwiza. Yego. Uriya mwana kuba umunyage kwe, kuba umunyagano, inyagwa kwe byose byabaye umugisha.
nawe kandi akomeza kubwiriza ubutumwa bwiza. amena Nanjye mbashyira intara rwose ariko inguru ya n'amani rwose nyibukije icyo ubutumwa bwiza nanjye byabanje kungora kuko ibaze kukubwira ngo ijuru ndirikorerwa kandi none se ubwo waba wararikoreye ukaribura ukambwira ngo kutarikorera nibyo birari guhesha. Bibanza kugorana ariko Imana ikomeza kwigisha umuntu akarisobanukirwa kuko ni Imana ibitanga. amena sawa urakoze cyane Samuel mwene data. Yego Samuel rwose arakoze kutubwira uburyo ki nawe yabanje kurashya imigeri. Niko bijya bigendayo umuntu yumvisha ubutumwa bwiza ati ko pasiteri wanjye atari kajya avuga ati katari uku nguku bambwiye oya none se we yakubwira ibyo atazi. Nawe nyine akwiriye ahubwo kumenya ububi bwe ariko akamenya n'uwabumukijije ari we Kristo Yesu. Yego aha muduhamagare mu by'ukuri narinde kuvuga ngo n'umuntu wese abakwiye kumenya uburyo ki yabaye mubi kuko kuba mubi nyine twanduriye ibibembe muri Adamu ariko nanone tuza kubikirira muri Kristo Yesu. Ibibembe nk'ibyaha nawe wakira rero muri uyu mugoroba muri iri joro wakira ukakira ijuru ukakira ubugingo buhoraho ubikesha umukiza Yesu Kristo wagukijije azira ibyaha byawe. Yego rwose twakira uyu ndabona yaje uruhande rwa radiyo yawe shyira radiyo hirya twumvikane. Alo yego turakumva turakumva neza urinde uherereye he? Ni abantu bashaka Eliande turakumva neza. Yego nanjye ikibazo nabazaga ikibazo agiye atakibajije ariko arongera agerageze. Yego arongera agerageze narindi ni ukuri mu by'ukuri kugira ngo wizere Kristo bigusaba gukuramo imibare. Yego rwose bigagusaba gukuramo igihe umaze ngusenga gukuramo igihe wabatirijwe ngo nabatijwe muri mirongo ingahe ngo maze imyaka iyi n'iyi ngo maze igihe muri korari ngo ndi perezida ngo ndi nyobora icyumba ngo nyobora oya ibyo bikuremwo ntibishobora kugukiza. Yego rwose ntibishobora kugukiza bisaba kwemera umukiza wagukijije kandi akagukiza mu buryo bw'iteka ryose. Yego rwose nibyo twavugaga ko gukizwa ni ukumenya imbabazi z'ibyaha twagiriwe mu maraso ya Kristo Yesu. Oya nibyo abadukurikiye bajye babyumva iyo tuvuze iby'uko umuntu yizera Kristo akaba intungane abatwumva bibaza ukuntu nabo bavuga ko bamwizeye ariko bakaba atari intungane. Yego impamvu yabiteye wamenye amateka ya Yesu bayakubwira ku buryo bwiza bayumva abari ufata mu mutwe ariko ntiwamwizera. Kumwizera rero ni ukwemera ko yapfuye mu gapfana ni ukwemera ko yahambwe mu gahambanwa aho waririmba ngo ibyaha byanjye bihamba mu mvuka bubyumva hanyuma yazuka akakuzukanura icyaremwe gishya. Amen. Ibyo rero iyo ubyizeje umutima gutyo uhita unamenya ko Imana yaguhinduye intungane ku bwa Kristo. Amen. Yego Yesu yaravuze ngo ibidashobokera abantu ku Mana birashoboka. Ibintu byakunaniye gushobora ku Mana ibyo bintu birashoboka. Yego mu tunota duke dusigaranye utunota duke mu duhamagare mu minota mike twakiremo nk'abantu nk'abangahe abajya batubwira ko bacikanwe ariko ni muhamagare kugira ngo utaza gucikanwa mu minota mike dusigaranye wari ufite icyo tubaza cyangwa se nawe ushimira Imana hashingiye ko wizeye Kristo ukaba intungane. Amen. Inimero mu tunota duke wenda hari uba yanazibagiwe kanzimusubiriremo ni 0782442125. Amen. Ukoresha Airtel ni 078383 Yego mukoresha iminota nk'ingahe dusigaranye nibyo ukeneye kuduhamagara duhamagare. Uwizeye Kristo nawe umubiri ugahumanuka ukamumanuwe nk'umwana w'uruhinja niko bavuze. Namana avuye muri Yorodani yavuyemo ameze nk'umwana w'uruhinja. Nukuri ayandi magambo nta tashi na rimwe afite. Ikikubwira ko wizeye Kristo Imana ikugira intungane ku bwa Kristo
ugatangira kubihamya Imana ikaguhamya ariko nawe ukihamya nibyo niba ugihamya kuri umunyabyaha arwaje ni amakuru ya Yesu wumvise Country FM alo oui turakumva uri nduherereye he ngo Karebu mberere Ibuhokoro. yego Karebu Ibuhokoro wadukurikiye neza mu kiganiro aha tubwira icyo wumvise rero cyakunejeje mu kiganiro ucunguje uburyo umwete Ibintu cyanejeje cyane. Ndishimisha n'umutima wanjye. nawe aragiye izo ziranze ngeragerageze yaratangiye atubwira ati nanjye nabakurikiye mu kiganiro ariko hari n'ikintu cyanejeje cyane cyane mu mutima wanjye ubundi niho bihera niho guhumanuka kubera yego rwose ni umuntu arahumanuka akabitungane imbere y'Imana nibyo impamvu abantu batabazo bajya bashaka kubyigira ntabwo umuntu abyigira ngo bikunde ntabwo byakunda wemera impano y'Imana yitwa ubugingo buhoraho yitwa ubutungane bwa Kristo amen nibwo Imana iguha yego Country FM alo Yego turakumva urinde Olivier uherereye mu karere ka Rutsiro. Olivier uri Rutsiro wadukurikiye neza mu kiganiro Mbakurikiye mu minota mike hano ni iki wumvishe muri utwo tunota duke rero kubanza kubabaza muri kuvuga ngo ijuru ntabwo rikorerwa kandi abantu aba ari byo baba bari gushaka mu minsi baba bari kwirukanka urumva abantu benshi mu ntekerezo zabo bazi ko ijuru rikorerwa ariko igikomeye kirimo ni uko umuntu arinda apfa ari kurikorera agapfa ataribonye icyo bwacyo kigaragaza ko nyine ritanakorerwa ikindi kuba umuntu adashobora kuba intungane abyishatsemo cyangwa mu ngeso ze uzanshakira umuntu umwe w'intungane mu ngeso ze zose utajya ukora icyaha uzamubura numubura rero bizaba bisobanuye ko ijuru ridakorerwa bisaba imbabazi z'Imana nizo turi gusobanura rero turi gusobanura ko Imana yatanze imbabazi muri Kristo Yesu amen Imana habayeho kubabarirwa kw'ibyaha ikibazo umuntu ntiyabimenye ariko umuntu ubimenye agubwa neza amen Imana yatanze imbabazi z'ibyaha muri Kristo na Yohana amaze kuvuka twari twabivuze Zakariya yamuvuzeho ubuhanuzi buko yambwiye tuzamenyesha abantu ko agakiza ari ukubabarirwa ibyaha amen ese niba uvuga ko wakijuka butarababariwe ibyaha ntiwumva ko utazi Kristo ndago uzi Kristo gusa ndumva yagiye wenda abandi banibagerageza ariko dusigaranye tunota duke cyane ni ukumuvuga mu magambo sinzi twaha amahirwe nk'umuntu umwe yego umuntu uri tayari w'inkwakuzi naduhamagare mu munota umwe tumwakire turakira umwe yego kuko iminota yanaturangiranye yego inguyu yaje Country FM alo Country FM alo oui turakumva neza turakumva oui turakumva alo ni Kerere mberere mu murenge wa Kawa yego Kere turakumva yagiye Kerere yagiye hari nawe wanyuma ariko wenda ngira ngo abantu bari guhamagara bikanga iki kiganiro umuntu akomeza no kugikurikirana yego rwose ukomeza kugikurikirana kuri YouTube wandika muri telefone yawe nini ya WhatsApp ijambo rivuga ngo ijuru ntirikorerwa TV ukomeza gukurikirana ibi biganiro tunyuza kuri iyi radio wakomeza gukurikirana n'ibindi biganiro by'ubutumwa bwiza uvuga ukuntu ijuru ritangiye ubuntu we turakumva cunguza uburyo umwe tudusigaranye umunota mwiriwe neza mwana cy'Imana Fenias yego Fenea wadukurikiye se mu kiganiro yego nakurikiye aha niki cyagushimishije ngo kitubwire vuba ko iminota yarangiye ni iki wumvise mu kiganiro cyagushimishije ngo kitubwire ko iminota yarangiye Iminota yagiye
uwaza kudukenera nibyo wari ugisobanura uburyo umuntu yajya kuri YouTube akabona ikiganiro. Aha ubwo kandi ushobora no kwandikira iyi nimero ikagushyira ku rubuga rwa WhatsApp ugakomeza gukurikiranaho n'ibi biganiro ya 0784425057. Iyo yandikiye yagushyira ku rubuga rwa WhatsApp wakomeza gukurikirana ibiganiro bikubwira ukuntu ijuru Imana ritangiye ubuntu muri Kristo Yesu. Yego. Hari izange rero nge muri kumva wampamagara nsotse hano muri studio 0788363335 0788363335. Iza Patrice ni 07881667 Tigo ni 07221667. Mwakoze abo twabanye mwese mu kiganiro. Imana igunyubaha ishuri urupfu rwa Kristo n'izuka rye. Mugirwe intungane imbere y'Imana. Naho kwa kanutaha. Murakoze turabakunda. Amahoro. Amahoro.